Bamwe mu bagenerwabikorwa ba VUP bashinzwe amarerero mu midugudu itandukanye yo mu murenge wa Kabare bavuga ko bagiye kumara amezi agera kuri atatu batarabona amafaranga bagenerwa nk'umushahara wabo w'ukwezi. Abaganira na Dudis na TV10 bavuga ko bikomeje kubagiraho ingaruka zo kuba mu madeni menshi, ndetse ngo binabateye impungenge z'uko abana babo bari buburu ko bajya ku ishuri. Nyine urabona ukwezi kwa karindwi ntitwahembwe no kwa munani ntitwahembwe. Dufite abana biga niho twakuraga ayo kubagurira inifomo, kubagurira amakaye no kubahahira ibyo kurya. Urabona tugeze mu gihe cy'ihinga, nta mbuto dufite, niho twagakuye imbuto. Ariko kugeza n'uyu munota twarategereje amafaranga, ntabwo turi kuyabona, ntituzi ngo tuzahembwa ryari. Ubwo rero nicyo kibazo twakomeje kugira kugeza n'iyi saha. Rwa VUP twahemberwaga igihe ku gihe, ariko byaba ngombwa tugahembwa igihe kigiye bitewe n'amafaranga igihe asohokeye. Biba ngombwa yuko kwezi kwa karindwi dukoze twakomeje gusaba tubabaza ati se amafaranga yacu ageze he, kuki tudahembwa, ngo amafaranga ari mu nzira. Tugategereza rero ayo mafaranga igihe azasohokera tukakibura. N'abaduhagarariye mu rwego rw'umurenge nk'ubu ngubu turakora twebwe, ntabwo tujya dufunga. Turakora igihe cyose n'igihe abandi bafunze twebwe ntabwo tujya dufunga. Ubwo rero urabona mpera ukwezi kumwe nkatangira nkagenda nkajya ku ishuri nkirirwa muri abo bana nkabirirwamo ntegereje ngo ukwezi nikuzura nanjye baragira utwo bama nanjye ngira uko nigenza mu rugo. None amezi abaye atatu ku kwezi, ubu ni kwa gatatu. Ariko rwose mana biratuvuna, dore n'ubu akavura karaguye, ubumo turareba tubaza imbuto, igihe cy'ifungura kirageze nta makaye. Abakimwe na bagenzi babo bahuriza ku gusaba ko bajya bahemberwa igihe, kuko ngo nabo badasiba gukora inshingano zabo ku gihe. Twebwe rero ubufasha twasabaga ubufasha bw'uko mwadufasha mukadusabira ku buryo twajya duhemberwa ku gihe mu rwego rw'amarerero, tugahemberwa igihe kugira ngo amafaranga ajye agereraho igihe duhemberwa. Atuvugira rwose mukadukorera ubuvugizi tukajya duhemberwa igihe. Kuko nubwo twahembwaga hari igihe twahembwaga nk'uku kwa cyenda n'urugero. Hakaba igihe kwinjira no mu kwa cumi tutarahembwa, tugahembwa kuri 20 z'ukwa cumi. Twebwe tuba dusaba ngo ukwezi wenda niba dutangiye ku itariki ya mbere ari bwo ukwezi gutangiye, wenda bigere kuri 30 natwe hari ikintu twabonye kugira ngo natwe mu rugo tugire akantu dushyiramo n'abo bana bacu bo dufite biga, natwe tugire icyo tubamarira ku ishuri. Umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Bosco ku murongo wa telefoni yabwiye Radio Dis na TV10 ko batari bazi iby'iki kibazo, gusa ngo bagiye kugikurikirana. Twagenzura neza kuko icyo kibazo ndumva kitari mu bibazo twari twakiriye, twakurikirana tukamenya yuko bivugwa ko ariko bimeze. Ibyo bemerewe baba babyemerewe, nta mpamvu y'uko byakabaye bitinda. Rero twagenzura tukareba n'ubuyobozi bw'umurenge cyaba cyarabaye cyatumye ayo mafaranga bagenerwa yaba atarabageze. Ni ikibazo abo bashinzwe amarerero yo mu murenge wa Kabare basaba ko cyakwitabwaho. Ibi kandi bakabishingira ko bumva ahandi mu yindi mirenge bishyuwe, bakibaza impamvu batishyurwa bikabayobera, ari naho bahera basaba ko ubuyobozi bwabafasha nabo bakishyurwa. Yusufu ubona bagenda, Radio TV10 mu karere ka Kayonza.